ndashima Imana, nshimira ko Imana yaduhaye umushumba. Biriya ntabwo ari amagambo, ntabwo ari n'amarangamutima. Twe twaje tunakuze, twarabaye no mu madini, ariko turitegereza turareba dusanga koko, haleluya, ari umushumba. Iyo nsanga atari byo jyewe mba narakase n'inyagasambu rirarema. Bwira mwene so ngo nanjye mba narakase. Buhamya bwe mu ntangiriro ze, uko yakomeje, uko atarwaniye icyubahiro, uko atarwaniye ibihembo, namwe ndagira ngo mbabwire, umuntu wari uyoboye itorero, wayoboraga amateraniro agatura za miliyoni, ntarwanire n'igihumbi. Abandi akayaturisha ari we. Mama Bisho akayaturisha ari we, wayaturisha nanjye ngo ibitebo, ibyibo n'ibyibo byuzuye inote, akagenda atyo ntacyo ahawe. Uwo muntu se ni bwoko ki? Kandi ari w'abantu baje kureba, ari w'abantu baje bagana, ku buryo bavuga bati ntitutamusanga turigendera. Kubera iki? Imana kutazigurisha, kutazicuruza bivuga iki? Ubu se ntibahari bikorera n'ikibo, kavuga tukubitamo ibiceri arabakubise mu gihorihori cy'Imana, mushyiremo imisoso yonya. Ntibari hose bikorera ibyibo. Iyo background niyo ntabwo ari ukwamamaza, si no gushyangiriza. Ntabwo ari ukwamamaza, si n'amaranga, si ugushyangiriza. Ahubwo nitujya kureba, turebe ninde muyobozi mukuru w'icumbi turimo. Hari umugani w'Abanyarwanda bajya bavuga ngo wanga amazimwe ngo abantu hagira hute, kandi ngo findi iswa na sararuka. Iyo ni imigani y'Ikinyarwanda. Nongere nsubira inyuma, uyu muntu wabaye aho atuje, akabaho ntacyo ahabwa. Jyewe namumenye nyuma n'aba muri ADPR, kandi jye narahembwaga, uretse ko nyine twahembwaga y'umunigo. Wagize ngo nugupfa kugira. Twabaga twararushye, twarakututse. Jye narakututse bene data, ariko ndashima Yesu. Umuntu wabagaho akemera atyo, n'umunsi wo gutangiza umurimo w'Imana ntakopfore ngo agumure. Abangahe muzi bagumura abantu, kavuga ati ngiye kuzatangira, abashaka kumperekeza, abashaka kuzabana nanjye. Ni bangahe bajya kumukurikira Bishop Rugamba? Tugarukira aho ngaho. Ni bangahe bajya kumukurikira nk'umuntu Imana yahaye impano zo gukora ibitangaza no guhanura? Ni bangahe bajya kumukurikira bakajya kuri yama akanyonyomba acecetse, saa 8 z'amanywa abivamo acecetse, agenda n'umubwiriza butumwa wamuyoboreye iteraniro atabizi, nta mudiyakoni abwiye, nta wunda, aragenda we wenyine nk'uko yabibwiwe n'Imana n'umufasha we, bajya gutanya, nta muntu bakurikiye. N'uyu munsi ADPR ntishobora kumurega ikintu na kimwe yagikoreye. Dambule mbere na mbere ni wajya guhitamo komino turererwamo, iri fo kureba ninde uri ku isonga ya community. Yesu yarigishije muri Luka, aravuga ngo munkurikire ngo ndumwungere mwiza, ngo abambanjirije bari amabandi n'abanyazi. Niko yavuze. Sont des brigands. We aravuga ati ariko jyewe niyo mbonye isegarije ndwana naryo ntabwo ryantwara intama, ndahangayika kugeza igihe intama yanjye itagenda. Yesu ashimwe cyane. Ngiki cyatumye bamukurikira. Yarutaga abafarisayo n'abandi. Yahamagawe ate? Ngira ngo tuzabyandika mu gitabo kugira muzajye mugisoma. Siko mwese mubizera abaza nyuma,
ntibabimenye. Hari nabo tubisobanura baje kwakirwa tukababwira, ariko mu magambo make ntibabifate. Tuzandika igitabo cye, umuhamagaro we muwumenye, aho watangiriye akiri muto, akiri n'umusirikare, ari no mu mahanga, ari na hehe, Imana ikabimukuramo kugeza igihe yinjira mu muhamagaro. Nta kindi kintu arebye. Icya kabiri, iri cumbi ryigisha iki? Muri iri cumbi bemera iki? Bizera iki? Imihango yabo ni iyihe? Ibyo ngibyo kwiye kubimenya. Ese bakurikiza iki? Ibyo biri ku mugaragaro, ibyo twigisha ntabwo ari ibifitirano, ntabwo ari ibintu by'agaseseshwa rumuri. Ni amahame, ni ijambo ry'ubutumwa bwiza riherekejwe n'ibimenyetso n'ibitangaza nk'uko Kristo yabivuze. Haleluya, haleluya, munyikirize haleluya. Bigisha iki? Hari abantu bavandimwe bari hanze aha bari kwigisha ibintu bitari byo. Kabati kugira ngo umere utya uragira utya, kugira ngo umere utya uragira utya. Ntabwo ari byo. Ni ukureba n'ibyigishwa ibyo ari byo. Birashoboka rero wenda ko wagira ibyo ubona bitagenda neza, ariko wajya kujanisha ukavuga uti 85% cyangwa 90% ni realite, ni ukuri. Aho iryo cumbi uzaribemo. Mbwira mwene so ngo aho niho uzaba. Mumbwira utaho niho ukwiye kuba. Aho niho ukwiye kuba. Itorero nka community rigomba kuba ryubatswe n'inzego mu rwego rwo gukora umurimo w'Imana. Hari abayobe bamwe bavuga ngo kubera ko umwuka w'Imana ari we muyobozi. Ubu dufite abantu bibera mu butayu. Bushize nabivuzeho. Nigeze kugira abantu nabaga muri komini Kigarama ya Kibungo, baza kwiyomora ku itorero, none baragenda ngo bakora itorero rya uwabagumuye. Nabwo ati biriya bintu by'abayobozi b'abantu ntabwo ari byo. Dufite umwuka wera nk'umuyobozi, niwe uzajya twiyoborera gusa. Icyatubwiye tugikore, icyatubuje tukireke. Baze yavuga gutya ngo icyatubwiye tugi ko mutangiriza. Ubwo niko yabwira, icyatubwiye tugi, icyatubuje tuki. Maze yabivuga cy'abakristo ataya. Haleluya. Umva uko babigenje. Baravuze bati ntituzarya igaburo ry'imitsima isembuwe, imigati bamo umusemburo, tuzadusonga ubugari. Cyo mbabwira niko cyagenze. Tumwuka nikatubwiye, umwuka akaza ati ngo akababwira ati musonge ubugari. Iriya migati bamo imisemburo kandi mwihana imisemburo y'abafarisayo. Ntimuzanywe na divayi n'ibindi byose, mukora umusururu. Bagakora ubushera, bagakora n'ubugari, bakara ibyo bashyira kwiga. Bene da, reka mbabwire mwirinde. Bajya mu iteraniro nk'uko bakicara bose aho ngaho, nta wicaye hariya. Baba bati tugiye gusenga umwuka atoranye uri buyobore n'uri bwigire. Ubwo bageze aho mu iteraniro, mwami, abagaragu bawe, abajaba, abakuba, abakwiyeguriye, abakwimariyemo, turi imbere yawe, dutoraniza umuyobozi. Umwe agahagurwa agahanura ati mwumve bwoko bwanjye, harayobora gorori yose. Gorori yose nyine akaba arahagurutse arayobora. Kongera ati bana banjye harigisha Pascal. Byose ni ibiki? Bayobye batyo. N'uyu munsi nimo mbabwira harimo babyara bacu. Cyo mbabwira ni ukuri niko bimeze. Harimo babyara bacu. Uzabaze mama Revera azababwira.
babimazemo imyaka presque 20 ans bari muri ibyo ngibyo. Cyarabarangiranye nyine nuko bata igihe, ubu ngubu batagiye. Itorero ryubakiye ku buyobozi. Mureke nongere mbabwire, mu byakozwe n'umwa 13 umurongo wa 2 n'uwa 3 hansomere, ngiye kurangiza mwihanganire sigaranye iminota ariko ndacyanayifite. 13 umurongo wa 2 n'uwa 3. Ubwo basengaga umwami Imana biyiriza ubusa, Umwuka Wera yarababwiye ati, mundobanurire Barinaba na Sawuli bankorera umurimo mbahamagariye gukora. Nuko bamaze kwiyiriza ubusa no gusenga, baherako babarambikaho ibiganza barabohereza. Urakoze Imana igumugisha. Ubwo basengaga, nimutege amatwi mu nyumve mundeba, ubwo barimo, iryo nitoro ryo muri Antiyokiya ririmo abahanuzi barimo ba Kabombo. Musome haruguru gato ngo mu itorero ryo muri Antiyokiya harimo abigisha n'abahanuzi, ngo aribo Barinaba na Sawuli na ba Rukiyose n'abandi yande, muzabasoma amazina yabo. Abo bantu barimo ba Kabombo ngo barahanura batumbuka Umwuka Wera avuze, mundobanurire Barinaba na Sawuli. Nuko bavuga bati mundobanurire Emili na Kerema bankorera umurimo mbabwiye gukora. Barabarobanura, ariko ngo barangije abayobozi ba kominote, mwumve neza, babarambikaho ibiganza. Ntabwo ari umwuka ugize ute ubarambitseho ibiganza, barabohereza kubatuma, babaha ibyangombwa, babaha n'impamba, baha n'ibindi byose. Abayobozi bafite inshingano bakora hirya y'umwuka. Kominote yose igomba kugira abayobozi, mwumve neza. Niho mpamvu uzabona za hierarchy hano mu itorero ryacu, hagomba abayobozi. Ntabwo ari ukuvuga rero ngo Umwuka Wera aravuze turajya aha ngaho uko abivuze turerekeza n'aha nabivuga, ariko natabivuga turakomeza tumere dutya. Mu itorero ry'i Yerusalemu hadutsemo ikibazo cyo gutanga ibiryo nka birya ba Gisele batanga n'abandi bari muri komisiyo ya sosiyale. Baza kubifata uko batonda imirongo, bamwe bagacikanwa ntibabijyane, bakagenda bavuga bati ariko intumwa zirarobanura rwose, ibi ngibi ntitubyemeye, mu itorero bararobanura ku butoni. Abayobozi babonye ikibazo, umwuka ntabwo ari we wababwiye ngo baravuze bati dutora abadiyakoni kugira ngo tubaharire uyu murimo bataki icyo kibazo, natwe dukomeze gusenga no kujya. Abayobozi bafite tashi, bafite uburenganzira, bafite ubushobozi bwo gukora ibintu no kubyoriyanta neza. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Mwongere munkize, Yesu ashimwe cyane. Bwira mwene so ngo abayobozi, itore kominote icumbi rigomba kugira abayobozi. Mu myubakire rero y'abayobozi ni naho ndangirije. Ngira ngo Pastor Jean Pierre igeze kukigishaho rimwe, sinzi niba mubyibuka. Hejuru hari umuyobozi mukuru. Nayo mpamvu mubona tuvuga tuti uwo muntu ni uwo kubahwa rwose. Ntabwo ari ugukabya, ntabwo ari ukumugira Imana, ntabwo ari ko bimeze, ahubwo aba ari hejuru. Ubu buyobozi bwose bwubakiye kuri we, mucyo twita systeme ya kiepiskopi. Reka ndangiriza aho ngaho, nzasubukura ubutaha. Systeme ya kiepiskopi imeze ite? Systeme ya kiepiskopi, hejuru haba hari umuyobozi, hakaba n'ibindi byo bita ngo ni congregationaliste. Congregationaliste, ibyemezo bifatwa n'abakristo, nibo babifata, bakavuga bati hazakorwa iki niki, twebwe twemeje ko hazakorwa iki. Ariko iyo systeme
yavurunze amatorero uyu munsi wa none. Mutege amatwi ahantu masobanure neza. Amatorero akoresha iyo systeme ya gikongregationaliste barabaza ngo muremera ko tuzubaka urusengero? Bamwe bate reka reka, bandi batereka urwose ninde warushobora. Ndi Kabarondo kuko twabaga muri systeme ya gikongregationaliste baravuze ati tugiye kugurira pasteur igari, ni bande babyemera? Baramanika babazo bitaga mugarura, twamugurira nk'iryangaye, ati nk'irya 2,400. Yashingiye kurye ritagiraga gari debu, nanjye bemeza ko bangura itagira gari debu ryane tugenda dukandagira gutya. Bangura igare rya 2,200 ngahe papa oba 2,200. Bavuga bati turemeza ko yimuka akagenda, bati ababyemeza bose bati nagende, ukabura hambiriye. Bavuga bati turemeza ko iriya korari bihagaze kazarimba ukwezi gutaha, ababyemera. Aho ni muri systeme ya gikongregationaliste. Iyo tuyibamo uru rusengero ntiruba ruhari, kubera ko n'umunsi bishop azana ikishushanyo cyarwo bamwe bagivumiye iri, abandi batereka rika, ntabwo byashokaga. Ariko kuko muri systeme ya kiepiskopi ubuyobozi buva hejuru bumanuka buza hasi, agira ibitekerezo, agira plani, agira gahunda, akazimanura zikatuzaho, zikaza ku badiyakoni zikatuzaho, twese zikagenda zigera hasi. Kandi mwazibonyemo agaciro, abazibonyemo agaciro dukomere Imana. Nituba mu itorero rero, mu icumbi, muri community yubatse ityo, nta kabuza tuzicara ibyo dukeneye tubibone, haba mu mwuka no mu buryo busanzwe, kandi tuzagera aho Imana yatekereje ko tugera, na nyiricumbi azaza adusange tukirimo, tukiri bazima. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu, amen. Aha nzahasubira nongere mpasobanure impamvu y'iyi systeme ya kiepiskopi. Twemera ko hejuru haba umuyobozi mukuru, umwepiskopi. Buriya mu yandi magambo bishop niwe mwepiskopi, nibyo twita episkopi. Ni systeme episcopale niko bayita. Iyo systeme episcopale umuyobozi mukuru ni utekereza ibintu, akabikorera plan, akabimanura, akabigeza mu bandi bikagenda. Niba rero warabaye muri congregationaliste, ntuzibwire ko nahanga ariko byaba bimeze. Wanyumvise? Haleluya. Haruza baba ariko twebwe mu itorero rya siko twabikoraga biriya. Kuba batubwiye ngo duhite tugura intebe uwo mwanya, twebwe twarabaza tukabivuganaho, matsinda akabivuganaho, makorara akabivuganaho, badiyakoni bakabivuganaho, tukazaza dutanga ibitekerezo mu nama. Haleluya. Ntabwo ari uko. Bwira mwene so ngo suko, mubwira uti hano ni mu kiepiskopi. Ndababaye aya magambo twakagombye kuyiga twese n'abariya twakiriye ejo bundi, kuko hari abaza baramenyereye ibintu. Iwacu rero twebwe umuntu azamuka ameze atya, akamanuka ameze atya, akongera akazamuka atya, yicishije bugufi, akagenda yicishije bugufi imbere y'Imana. Haleluya. Iwanyu niko bimenyerewe muri iyo systeme y'iwanyu. Muri iyi communauté des églises de Bethesda siko bimeze. Iri cumbi siko rimeze. Muri iri cumbi, bwira mwene so ngo muri iri cumbi ntabwo ariko bimeze. Hari aho ibintu bikorerwa, hari uburyo bikorwamo, ahubwo ukomere wicare neza uziyadabute. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu, amen. Reka dusenge Imana. Ndashaka kugusenyera ngo aya magambo afate mu mutima wawe, aya magambo afate mu bitekerezo byawe nk'itorero rya Kristo. Muhaguruke dusenge Imana. Kwa kabiri Imana izamfasha, nzagaruka ahangaha niho nzahera. Ndashaka kuhavuga cyane. Imana ibahe umugisha.
ese uzashishikariza abandi kuza muri izi nyigisho? Ninde wumva asenga Imana ngo Imana izamufashe gushishikariza abandi? Niwe ngiye gusengera. Zamura ikiganza ngo usengere Imana. Imana izagufasha ugira abantu ushishikariza kuza muri aya materaniro y'izi nyigisho. Uwiteka Imana ishobora byose, turagushimiye muri uyu mugoroba. Turagushimira ko ijambo ryawe ari umucyo. Erega umuja wawe igihe yasengaga yavuze ngo nibyo byo kurya. Magambo yamaze kuboneka turayarya, impuguro zimaze kuboneka turazakira. Turagushima ko ijambo ryawe ari umucyo, ni itabaza rimurikira ibirenge byacu, ni itabaza rimurikira intambwe zacu. Habwa icyubahiro Mana, zina ryawe rishyirwe hejuru, zina ryawe rihimbazwe, zina ryawe ryubahwe. Turagushima ibyo twungutse muri uyu mugoroba, kandi bizaduhesha kunesha imbaraga mbi, bizaduhesha kunesha abadayimoni, bizaduhesha kunesha imyuka mibi mu izina rya Yesu. He buri wese wakiriye amagambo kuyakomeza mu mutima we, abe ameze nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Kandi Data udufashe, utuyobore, uturindire mu kuboko kwawe, turindire mu mbaraga zawe. Iby'umwanzi Satana turwanisha bikubitwe hasi mu izina rya Yesu. Iby'umwanzi Satana dukangisha, duteresha, bigatuma tutamenya, tubikuyeho. Kandi turaritsa abantu kugira ngo bazitabire aya materaniro, bazitabire izi nyigisho mu izina rya Yesu. Umwuka ubahuza, umwuka ubabuza kuza, umwuka ubabuza ubatangira, turawurwanije, tuwukubise hasi mu izina rya Yesu Kristo. Reka Mwami bazitabire, kandi abakiriye amagambo uyu mugoroba ubaha umugisha. Ngushimiye, tugukomera amashyi mu izina rya Yesu. Amen. Mani baha umugisha. Amen. Katwongere dukomere Imana amashyi. Amen. Turambura ibiganza twifurize umushumba umugisha. Abo twatangiriye ku gikorwa cya gihanuzi. Twebwe izi ntebe zose twazisa abantu kandi twabahamagaye baje.